kamarade nongeye kwiyama umuntu witwa kamarade kamarade ndamwiyamye Mutesi afite simukadi y'Amerika ya Rusagara ariyo yakoreshaga nshake no kumara abantu amatsiko zira message zose abapuburiya muri yapuburiyaga ngo doruko yanyandikiye Sabe doruko yanyandikiye Sabe yari yandikiraga akanisubiza umuntu uretse gato pasteur gezaho pasteur Mutesi ngo afite nimero y'Amerika yego ku buryo zira chat twabonye yavuga ko yegeranye na Rusagara ari impimbano yasabye urugero nagwa uwitwa kamarade uramuzi twamuvuzeho mukanya yasabye ibihumbi ijana Rusagara biragenda bijya kuri Mutesi abari usoma izo message hanyuma Mutesi yaza kubinyibwirira ati kamarade ari gusaba ijana ati kamarade yasabye Rusagara ibihumbi ijana No, sanu bikani arakabandi kamaranje se sha kwa sa ginote y'ibihumbi ijana Rusagara waza niko kikutama kuri iyo tura arangije abibwira Pastor Mutesi avuga aravuga Kristo ngo kagira Imana kuko nasabye kibamba hanumvise Claude abivuga Mutesi anyoherereza voice Pastor Croix ashimye cyane amahoro y'Imana muraho neza murakomeye nanjye ndamahoro ndakomeye ndashima Imana hanyuma rero urabizi uri umupastori nubaha uri umuvandimwe wanjye hari ikintu kitari cyiza urimo gukora urabona ibintu bikorerwa kuri nimero y'uriya mugabo byose mba mbifite ano niba narakubwiye ngo bamwita nde uriya mwana ati kamarade ku murongo wa telefone turi kumwe na Pastor Claude wavuzwe muri iyi dosiye cyangwa se muri no kese aho Pastor Mutesi amushyira mu majwi avuga ati uyu mupasteri mu byukuri mube maso yagerageje gukora ibi nibi nibi kunsambanya kugira ute Pastor Claude wiriwe neza Neza amahoro y'Imana Jerase amahoro y'Imana amahoro nabonye hari byinshi cyane bitandukanye wasobanuye kuri kese y'ibyakuvuzwa ariko natwe twagira ngo udufashe kugira ngo dushyireho umucyo buriya ibintu bivuzwe ku muntu yabimubuzweho uraje uvuga kuri Mutesi uvuga mu bantu we na Rusagara uko batandukanye Mutesi ati Claude uri uvuga biriya yashatse ko dusambana nibyo urakoze Bwana Jerasi jewe Mutesi yaho tudahurira ni mu myemerere kuba avuga ko yavuze ngo i Masaka ni kwa Rusagara Mutesi abivugira ku Isimbi TV hanyuma ikindi bahamagara abantu kuza ku kiriyo bahamagara abantu gutanga amafaranga yo gushyingura ngo ibihumbi 40 na 50 nibyo bikenewe kugira ngo abe hashyingurwa nyakwigira ndetse n'ubutumwa bwarangira ngo ubu bari mu gikorwa cyo gushyingura muri Arizona yego ariko tariki 26 z'ukwa 12 Mutesi yari yavuye mu rugo hano iwanjye angaragariza ko akakiri mu rukundo na Rusagara bitewe n'ideni ngo afite yasabiye umuntu muri banki hanyuma ari musabiye uwo muntu nawe agatanga ubwishingizi atanga ingwate y'imodoka ariko umuntu amafaranga aza kuyabona ashyikiriza abo bantu kuko umwe yabaga mu gipangu cyabo ku Kabeza Umurenge wa Kanombe nimaza kuva hava muri urwo rugo rwabo aza kugenda agiye kwishyura amezi ane ayandi ntibongera kwishyura andi mafaranga ayo ariyo yose yaniriza kubyimba rero rirakura riba rirerire nyuma yaho ku buryo ryagika bakabye muri 20 na kandi abo bantu bafatiye kredi harimo umukuru umudamu ni mukuru w'umugore w'umuyekisi wari uwa Rusagara kandi yaraziranyeho na Mutesi n'ubundi umudamu yari mukuru w'umuyekisi wa Rusagara nuvuga ngo umuyekisi wa Rusagara mukuru we niwe Mutesi
yasabiye credit n'umugabo we ego hanyuma ubwo rero uwo mudamu yari umu ex wa Rusagara ubwo rero niyo Mutesi yasabiye credit kera cyane Mutesi ugurumba yarakiye muri gahunda y'irode ban niko barukore babivuga n'icyo ngiye mu bishokoro nta kintu arageraho wende utararenga aho ngaho paste Mutesi ko avuga ko ibyo uvuga byose bishingiye kuba waramusabye ko muryamana bikanga Mutesi wigeze umusaba ko muryamana cyangwa nukubeshya Bwana Jarasinzi kuri uwo munyamakuru w'umushakashatsi yagiye kuyoboka mana hari ikiganiro cyakozwe tariki 19 z'ukwa 10 2022 aho Mutesi yavuze ko namurangiraga abagabo nkaho kandi atari umwana wa mama atari umukobwa wa mama tuvukana yandi magambo yavuga ngo ndamushakira ndamurangira abagabo bazamushaka bazamubona kandi nanjye ndi uwo mugabo nakabaye murongora rero ntabwo wajya gushakira umuntu ari uko umwanze hari icyo numvaga mu muti wanjye bita na Mutesi numvaga hari aho bitaburiya tutahuza bityo rero gufata nk'umuntu nakoze kumwita nka mushiki wanjye kuko hari igihe ureba umuntu ukamwibonamo ukamo mushiki wawe waramusabye iturukoro sha jarasi ibyo bintu ntabwo ari byo ibyo ntabwo ari byo niharabika nyine riraho ryinoze Mutesi mu niba wibuka neza Mutesi no mudamu ukunda gutegura za prank zitandukanye rero kandi agategura za content n'ejo zategura indi content n'ejo zategura indi content akunda gutegura ama content atandukanye niba wibuka neza ku kibuga cy'indege Mutesi yateguye content ivuga ngo agiye muri Canada agaragaza visa ya Canada itari nayo pasiporo ya Canada ari ku kibuga cy'indege aravuga ngo ndigendeye agasozi kamwe kwa kwanze uhungira ku kandi Mutesi rero icyo gihe ntawe yagiye yari ahagari Masaka ni prank yakoraga rero akenshi hari igihe abantu ukavuga ko Mutesi iyo yatangaje n'ubundi ari mu rwego rwa prank nk'uko asanzwe abikora nabonye ni prank nk'uko asanzwe abikora gusa uko biri kose ndi umugabo ndubatse mfite umugore mfite umuryango kandi ntabwo ndimo ndarambagiza ngahungabanyije ubumwe bwanjye n'umufiyanse mfite umudamu ndubatseho mu rwego rw'amategeko bityo rero umunyapranka nakomeza gukina pranka ziwe n'abajenti biwe uko biri kose ibihe biravuga kandi ibihe byavuze so pasta wenda utararengaho uravuze ngo akine pranka n'abajenti biwe ushaka kuvuga ko ari amajwi twumvise yaba kamarade yahaye yaba wowe yakoze harimo umupango umupango urahari kuko urabona ntabwo yagize ikindi cya icyo navuga ntabwo amajwi yayahaye kamarade wumva ko yayavuze ari umuntu utuje ari umuntu udafite ibibazo udafite umugunda udatekereza ko yapfushije umuntu yitwakundaga ni amajwi yari kodinze yohereza kamarade ati kamara so urumva nawe ati ni ukuri kw'imana ati korode yasabye miliyoni kugira ngo tunahure muri iyi minsi by'ukuri ntabwo nigeze mvugana nawe yampamaga ku itariki eshatu ejo bundi hari saa 12 z'umugoroba ampamagara ngira ngo ni umuntu ubabagaye mu buhamagare atangira amwira ngo harya ngo mwiyemeje ngo wowe ngo na jihadi ngo na mugwiza jiri mugwiza ngo na mugwiza ngo na bosco impa yangu na kasuku ngo mwemeje kunsebya ngo harya ngo nuko ngo wasabye nka kwima ngo mwanguriye ikanzu y'ibihumbi 150 jarasi jyewe sinzi naho wagura amakanzu niyo umugore yambwira ati ndagutumye ujye mu magazini muri Mateusi cya komisiyare uza n'umwambaro ikanzu izina ryo nari nakubwira ngo ikanzu igura amafaranga nanjye urumva ibyo byose ni agapango ni agatwiko we avuga ko ngo wari waguze ikanzu y'5 kugira ngo unaho uhera ikanzu y'5 2019 icyo gihe Mutesi ujye muri social media usacinge Mutesi wa 2019 na Mutesi w'uyu munsi so urumva umuntu uvuga ko yari inzahare y'icyo gihe inzahare yambara ikanzu y'5 inzahare itari ifite ahiba inzahare yabaga mu bukode budashinga butabyina inzahare yari ikeneye ibirayi by'abana ni gute koko iyo ni prank Mutesi amenyereye kuri za prank mu gihe byaba bigaragaye ko Pasta Mutesi ibyo avuga ari ukuri hari ukuntu wamwaproachinze ugashaka ko muryamana kumutereta urabonye abantu benshi bakora comment ku kiganiro bakoze kuri Dynamic
Yego. Kirekire cyane usobanura byose ariko bagarutse ku kintu cyo kuvuga ngo ni waramuterese waramaze ariko akavuga n'ikindi kivuga ngo wijijisha witujijisha biragaragara ko waterese uburyo uvugamo ibi bintu mu gihe ibyo bintu byose byagaragara ko ari ukuri pastor bwana jarasi Mutesi aterwa amabuye na bakamarade n'impemburo TV nabitwa ba Juste Pastor Juste bavuga ngo mugore ngo ashatse abagabo bangahe mu mubare w'abagore nige muntu wagiye mu ntuze ndamuvugira kusobanura ku bya divorce kuko nazi divorce cyaricyo urumva Mutesi nahagaranye nawe Mutesi mu bintu byose Mutesi na nyuma ya Mutesi twuriranye indege tujyana Cameroon nari kumusabira muri Cameroon ibyo byo kumusaba bavuga Mutesi twagiye Rusizi gushingura tugiye gushingura umusaza witwa Pastor Nzabone Bakanizi yose wayoweri yo bakamana twaraye Rusizi yewe tunara no muri hotel imwe nabato bose babireba abitwa batima mu babahanzi nabandi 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 kurara muri hoteli yo hejuru y'amazi irusizi ibyo byo ama hoteli yari yabuze kubera ahantu hari abantu benshi umusaza bamutabaye cyane bagiye gutabara ku bwinshi rero Mutesi atwara nagarutse turara igitaramo icyo gihe hari muri mu gihe cya Car Free Day kinuze cya covid bafunga saa yine turari muhanga dushaka ama hoteli turaramo urabyumva rero se Mutesi nasabye icyo gihe Mutesi nari kumusaba rya icya kabiri 2019 abavuga atangaza numvise batangaza kwarayira ku gacano karayira Mutesi 2020 twakoraga ikiganiro aravuga ati korodu uyu yari umukire naje kumusaba akazi turakorana mu gisimenti iremera abo umukoresha wanje korodu uyu nyuma yaho naje no kuba inzahare nafite umugabo ya mbese ko nari sinarinde ntabwo yarabe avuga ngo ntiyararembye nuvuga ngo nta kintu cy'ikibembe yari afite cyari gutuma namurongora ngo ahubwo nkamurangira abandi bagabo aho kugira ngo we murongore ayo magambo y'umugihe 2020 se agira ngo itubwira bisiba nayo yari yagerageje gusiba icyo kiganiro muri kugikuraho yamaze kumva ibyo bintu byagize ariko ndavuga nti yoweri rero kuko nge nari nakitarerodinze nagikubise muri mashini yanjye so ngiraga abantu bakomeje kuvuga bati rero yoweri ukemura ibibazo by'abavandimwe ararama akagamukirere kuri kiganiro twese tukirebe urumva rero Mutesi niba mvuna vuze ngo ni umuprankeri akunda kwikora za pranke zo mu mahopitari pranke zo ibintu nk'ibyo ku kibuga cy'indege so urumva rero jyewe content ni umuntu wa content ni umushyira ama content buri arashaka undi mugabo nta kindi buri arimo arashaka ni arimo arakora content kugira ngo avugwe abagabo batamubonye batangire babamubona batari baramumenye bamumenye wenda pastor ibintu byinshi wabisobanuye nabonye kiganiro watanze ari kirekire kirambuye ariko hari byinshi biteye urujijo nko kwibaza uti se abapasiteri babiri ni gute bahurira muri duel ibintu byo gusambana abantu benshi nabonye babitindaho bati se tuzongera kubizera ati se ubundi pastor Claude afite abayoboke se ubundi Mutesi w'urusengero rwe rubahe abapasiteri bo kuri YouTube uramutari kwitaranga Ugana jarasi buri iyi mvura ijya kugwa ntabwo iteguza giragwa cyakoza iyo ibicu bifu iyo ibicu bigize bibuditse abantu bashobora kubura ati imvura ishobora kugwa cyangwa ntiribugwe haragwa ibitonyanga Mutesi ni umunyembinu yateguye ibintu by'ubukundi bw'abagenti nk'abo bose bari aho ariko kandi yewe icyo nasaba umuntu wese uri buza n'umuntu za voice naze kuri kamera avuga aho atuye umudugudu atuyemo aho tujyanye na Claude umuntu wongera kuzana ubu voice nabyo nongera narabivugiye kuri Jara TV na namwiyame naza n'umuntu kuri kamera kamarade yahuriye yego hari voice kamarade yakinye kuri ukwere time aza n'umuntu naze kuri kamera yivugire kandi ibintu byo kujya kuzana ubu voice bwo ubu nanjye nshaka nafata abagore barenga 10 nkabakira kuri kamarade hari byashoboka kabisa havuga ngo vuga voice kamarade mu yakurosamba ni yahada muri hotel kuri Great Hotel yahanaha ikaguguye batsinda byashoboka kamarade nongiye kwiyama umuntu witwa kamarade ndamwiyamye umuntu naze kuri kamera avuge adresse yiwe umunyamakuru amuza nafite adresse y'uwo muntu ku buryo n'ibyo avuze avuga ati ni kanaka ubivuze nzahaguruye yego
bareke kumugira iyo mugikari ko nanjye munabishaka nabishaka nafata abantu bagakora za voice numvise mutesi mubya gushinje cyangwa se mubya kuvuga akuziho ngo arimo kwigira ngo umukozi wa Ribu mu maneko ibintu nk'ibyo ibyo ngibyo byose nibyo ni bipapirano ngo FPR ngo biki no FPR ni nayo bo FPR nzayo bo FDR akumvise ariko abantu nawe ari mu nyuma kanitsinda none se ni nayo bo FPR nzayo bo FDR nzayo bo FDR so ndikubwije amagambo akomera umunyarwanda wese ni umunyamuryango ahubwo nta muntu umwe utagira umuryango akomokamo ni umuntu utaba mu muryango ahubwo abafite ikibazo rero ibyo byose baba bavuga n'inzitwazo z'amagambo kugira ngo baremereze amagambo bumve ko bagize amazina ibiki byose ariko ibyo byose nababwira ngo nibagende gace bagende gace izo n'inzego baba bazi baratekerereza bagatekereza umuntu bati reka turebe iki ko twakora iki cyamufata cyamushobora ariko kandi reka mbabwire bagende gace kuko iyo umuntu yihuse cyane ngo yihuse cyane yabyaye ibihumye niko abanyarwanda bavuze uwo ni umugani wa kinyarwanda hanyuma Pastor Claude kandi ubundabundwa abarwa n'uhagaze kugira mu kesi n'abambari biwe ubundabunda abonwa n'uhagaze kandi nibwira yuko atari ko twari dukwiye kubaho nk'abanyarwanda twari dukwiye kubaho mu mahoro tukabana neza nta bintu bya pranka nta gushakisha ubukire ntabwo twabukura kubeshya abanyarwanda no kubeshya isi yose iyo umuntu aba azakira ngo abaguhirwa ntiyabaguhinga rero murete sinari cyo gukora za pranka zihamagaza amafaranga mu gihe atandukanye na Rusagara gahamagara Simbi TV benshi sabe sabaza fata umwanya wa ujugunye atakambira abantu azi ngo aratakambira umuntu wapfushije umuntu kandi ari umuntu wavuye mu rukundo n'umuntu bitewe n'ikibazo cy'ideni ifite muri banki niyo mpamvu nigeze mpagara mu mwanya wa Mutesi ni ukuvuga ngo wowe icyo washyize hanze ni uko Mutesi yatse amafaranga ashaka kwishyura umwenda wa banki cyane bikomeye rwose ni uko bihagaze nta kindi so ni ukuvuga ngo Mutesi we ntabwo yakiriye kuba washyize hanze ibyo oya ntabwo yabyakire neza urumva yaje iwanjye arabintekerereza arabimbwira anambwira na process namufashamo gushaka umwavoka niba haba harimo ibyaha hari ibintu by'ibyaha ibintu nk'ibyo ni uko byagenze rero nahagararanye nawe mu cyuho ngo mvuge ngo Mutesi yapfakaye Mutesi byageze gutya bayene data mugire gutya na gutya rero njyewe ntabwo ndi nkoma amashyi yo kujya gukoma amashyi kugira ngo njye kubeshya aho kubeshya uyu munsi aho kubeshya uyu munsi natakava muri iyi si ngapfa abantu bakazavuga bati yapfanye ukuri abantu batemeye ukuri kwa Imana yazakwemera ko napfanye ukuri aho kugira ngo njye kubeshya naho Mutesi ibyo arahira ngo mukamara mbure abana banjye mbure ndi umukozi w'Imana ubu se umugabo wa mbere Ntaganda ntibari barahiye mu murenge ko yamutaye ntibagiye mu nzu y'Imana akarahira ngo bazatandukanwa n'upfu cyangwa Yesu agarutse none se ko batagumaga Yesu ntiyagarutse nta n'uwapfuye muri bo iyo ndahiro si ubwo bayiha agaciro nyabaki nk'uko bimeze so ni ukuvuga ngo Pastor Mutesi rero ari kwigiza nkana ni ukuri kose rwose nta kindi kintu mpfa nawe nkurahiye ukuri kamarade nkubwije ukuri niyo haba ikintu cyimbitse cyitwa ngo ni iperereza hakaba icyo bita kwimbika ntacyo ngiye mpfa na Mutesi kibaho na gito icyo dupfa ariko kandi nareke gukora za pranka navuga ikintu mu mazina yacu kuko ijambo Simbi TV ryavugiwe hano muhiri wanjye nijye wanamwibwiye ntese wazasabye Sabe urumva ko Sabe muri inshuti Sabe mukorana ibiganiro waza gutekereza ikibazo ufite abafana hanyuma abafana bakazahagarana nawe ku Simbi TV kuruta uko wagira ikibazo niba watakaza umugabo akubwira ati abafashe ideni abafata ideni baryishyure cyangwa ushaka izindi zirinyuramo ntabwo nakishyura ideni rya mukuru w'umwe ex wanjye nawe urabyumva neza ashobora kuba yaratekereje izindi mbinu zirimo ziramukorerwa uwa mbere umu ex wiwe mukuru we niwe Mutesi yafatiye ideni kabiri mu egisi wiwe yari inshuti na Mutesi ikindi ashobora kuba atari ko natandukanye n'umu egisi none ngarutse muri gahunda y'umu egisi mu ideni kwa Mutesi mu ideni kwa mukuru w'umu egisi ubundi akasaga twiko na twiko ngatanga inkwano niba ari inkwano ndaziretse ugasanga ibintu rero nk'ibyo byose ni uko bigenze sakuvuga se ko Rusagara atakoye gukora yarakoye
ahubwo yararebye areba kongera miliyoni makumyabiri hejuru y'inkwano miliyoni zingahe yatanze aravuga ati rero ntabwo ibintu byavamo nuko byagenze ni ukuvuga ngo Rusagara akimara gukwa yamenye amakuru ahita abivamo ariko hari hashize n'iminsi kuko iyo urebye attestation de divorce Rusagara yasabye mu murenge wa Gashora twahawe na Mutesi atugaragariza ko Rusagara yari afite divorce ko bamwe bavuga ko nta divorce agira Mutesi yohereza attestation de divorce atanzwe n'umurenge wa Gashora n'umwe executive na namuza tuye hano Nyamata ariko yasabwe itariki eshanu z'ukwa gatanu 2023 ubwo urumva yagombaga kurangiza amezi atatu yarangije amezi atatu akazi kayo yasabiwe katakozwe byumvikane rero ko hagiye habamo izo nzitizi Mutesi yari anamubaje ntese kuki utasezeranye n'umugabo byibuze ivangamutungo muhahano kugira ngo noneho mukore ubukwe na Rusagara niba iryo deni ryari ririmo mu gihe wari ugitegereje ko bagira ubwite bazagishyura atoya ati yaranze aravuga ngo ntiyasezerana n'umugore ivangamutungo muhahano ngo kandi ari umugore wakunda ngo bazasezerana ivangamutungo rusange ubwo rero ninsabe ngo ba nyiri deni bafashe kuryishyura baryishyure ngo ariko we ntabwo yaryishyura kandi ngo nkundana ngo ari ideni rya mukuru w'umu ex wiwe ni uko ryagenze rero none se Pastor Claude wenda utubere umunyakuri ukanakubera n'inshuti n'abavandimwe bakuri hafi wigeze ukundaho Mutesi Bwana Jarasi nkubwije ukuri gukomeye nushaka kumwira nkohereza link yo kuyoboka amana kubwira n'umunota ni umunota wa 31 amasegonda 18 Mutesi avuga yuko namurangiraga abagabo kandi nanjye nta mugore nari mfite kandi atarabembye kandi atari mushiki wanjye atari umwana wa mama ngo ndamutinya kumurongora nka mushiki wanjye urabyumva neza ibyo rero ubwabyo yivugiye ntabwo bisimbura nuvuga ngo ibyo yivugiye ubwabyo ntabwo Mutesi yari afite uburwayi bwo mu mutwe ngo tuvuge ngo icyo gihe yabivuze afite uburwayi bwo mu mutwe muri iyo video harimo abantu bageze kuturi abantu bageze kuri barindwi n'umunyamakuru yo werisengurebe wa munani mu iyobokamana na Bishop Buriste arimo Apotre Mukabadigeriyane wa Kimisagara ari muri iyo video umugabo witwa François Habimana w'umupasiteri w'Inyamirambo ari muri iyo video n'umudamu witwa Igihozo Josiane w'umwadepeni nawe ari muri iyo video none se ukibaza Mutesi nta burwayi bwo mu mutwe yagiraga yari muzima ntawamwigishe ngo vuga gutya ukibaza rero izo pranka niyo mpamvu navuze ngo ni umukinnyi wa pranka ahora akina za pranka na ahimba na za content so urumva rero ibyo byose niba yamimbiyeho content kugira ngo akomeze avugwe no ntacyo nabirenzaho gusa icyo nsabye ni kimwe abagenti ba Mutesi uvuga nanze kuri kamera umuhaye ikiganiro afata aderese ziwe aho yamubazwa akazagaragaza ngo uyu muntu atuye aha naha nongere nsabe umuntu wongera kugaruka muri social media azanye ngo voice za Claude ngo ubugore iwo ngo rwose amategeko aradukiranura ubwo menyesheje buri munyamakuru wa YouTube uwo ari we wese itangazo ritambutse kwa Jarasi TV yose nari narivuze bitewe n'ibyo mwongeye kamarade akoze muri uyu mugoroba ukweri tayimu nabonye hari abantu bakwikomye hari n'abatatinya kugutuka hari nk'uwitwa mukankuzi abo sinabamenya abantu bo muri social abantu bo muri ku mati ntabwo twamenya amazina yabo aragutuka cyane ati uraducumuza akakwita amazira ntoki ati reba igihe wahereye ubyina hejuru y'abantu babuze ababo bisa nkaho ari ukwikoma ko iyo abantu babuze abatware babo hari ukuntu bakina ku mubyimba Claude bakabihuza na saga ya Pastor Theogene n'umufasha we ndetse bakanabihuza n'ibi akava kuri umukozi w'Imana wibasira bagenzi be ubivuga iki ibyo ari byo byose ntabwo ndi bujye kure umuvugizi wa RIB kitaramubwiye ngo muri showbiz Dr. Murangi Aditse arasubiza Shitara mbuga atino ati nshimbye ko yivugiye ngo showbiz showbiz rero zifite uko zigenda zifite uko zivugwa
nta muntu wavuga ibintu adafite ibimenyetso byabyo kandi kindi gese nigeze nibasira umuryango wa Pastor Théogène ahubwo nibyo twumvise twifuzaga kumenya ukuri kwabyo ariko kandi ntabwo twabishyigikiye yego abantu benshi batise ko hari igihe cyabayeho ushyigikira Pastor Mutesi umwereka urukundo wereka kuri hafi ye ati zumba bazizagiye he ati ku buryo umushinyagurira bene aka kageni ati niba koko bidashingiye kuba waramusabye ituru cyangwa ko muryamana akabyanga bwana Gerance ntabwo nagira navuga gutyo ubuse kuki nagarutse ngo musubize nti Mutesi twararyamanye ahubwo dusaba Imana imbabazi cyangwa twarihanye ngo ngo mushinishemo mvuge ko twaryamanye ibaza kuba n'umupagani ari kuvuga ko nge twaryamanye ariko gisi n'umupagani kandi ubwo nategura ngo nge kubeshyera umuntu ngo byageze gutya mu by'ukuri Mutesi ntabwo nari gushaka Mutesi ngo mubure kuko Mutesi zari inzira nyinshi nagombaga kumuboneramo hari abavuga ko wafushye rero kubera ko yari afite abandi bashiri kandi bakurusha n'amafaranga ibyo aribyo byose ntabwo revo ya Mutesi ntabwo ariyo revo nashakiyemo umudamu nashakaga ntabwo yari kuri revo ya Mutesi kandi niko byanagenze ndabizi neza pasiteri gezamizo ushaka kuvuga ko Mutesi se atari guyawe ntabwo ntukanye urumva nta gitutsi kirimo nta no gusimba n'igisebo kinarimo guhitamo n'uburenganzira bwanjye gushima n'uburenganzira bwanjye hari n'igihe abantu bagendana ari babiri bambaye imyambaro idasa ariko bose bitwa abantu yego ok wenda ikindi kintu ndi bugarukeho n'ikijyanye n'umurimo mubamo mubarizwamo Pastor Claude Pastor Mutesi abantu bati nyaboneka bibiliya muzifashe hasi agakiza mube mushyize hasi mushyire mu kabati ubundi muhugurwe mukubitwa akanyafu mushyirwe ku murongo kuko ibintu byanyu by'ubusambanyi bibageze habi ngo ntabwo yavuze nabi kuko yavuze ati muhugurwe guhugurwa ni byiza kandi nta wakanga guhugurwa ahubwo ukosa n'ukora ikintu guhora mu makosa ayo makosa rero nabasaba ngo ku rwanjye ruhande n'abagaragarije ukuri nyako Mutesi afite simukadi y'Amerika ya Rusagara ariyo yakoreshaga nshake no kumara abantu amatsiko zira mesaje zose yapuburiyaga ngo dore uko yanyandikiye sabe dore uko yanyandikiye sabe yari yandikiraga akanisubiza nta muntu uba umurapfa urimo urasamba wandika ngo ndwaye hati tanka ndumva ngiye gupfa uzasigara amahoro ibyo bintu ntabwo bibaho byaransi uzanabipimisha uzarebe oya baretse gato pasteur gezaho Pastor Mutesi ngo afite nimero y'Inyamerika ku buryo zira chat twabonye yavugaga ko yegeranye na Rusagara ayo impimbano yasabye urugero nagwa uwitwa Kamara duramuzi twamuvuzeho mu kanya yasabye ibihumbi ijana na Rusagara biragenda bijya kuri Mutesi aba ari usoma izo mesaje hanyuma Mutesi ryaza kubinyibwirira ati kamarade ari gusaba ijana ati kamarade yasabye Rusagara ibihumbi ijana noneho ntangije sa n'ubiganira akabandi kamarade se nshaka kubasabye inote y'ibihumbi ijana Rusagara waza niko utama kuri iryo tura arangije abibwira Pastor Mutesi aravuga ati ese nk'uko agira Imana kuko nasabye kibamba hanumvise Claude abivuga Mutesi anyoherereza voice iyo voice natinye kohereze ushobora kuyifashisha mu kiganiro cyawe inyoherereza rwose urumva rero ivuga ngo Pastor Claude ndakuba itwoherereze turayumvisha abanyarwanda rero icyo nababwira cyo uyu munsi wa none Mutesi rwose ni umutekinisiye ibyo ngibyo abantu bamenye ko afite nimero ya Rusagara y'Inyamerika awandikiye Rusagara wese kuri nimero yari asanzwe azi atari umuntu wari ufite nimero ya kabiri ya Rusagara ngiye nimero ebyiri za Rusagara ndazifite none si ibyo byaba byaratewe n'iki kugira ngo Rusagara muhe nimero ye ayibaruzeho hano mu Rwanda oya ntabwo ari inyarwanda nyine ayibaruzeho nyine abayifite abayikoresha Rusagara igize nimero y'Inyamerika ayavuga ati Mutesika nkuremere nyigwe urumva ashobora kumwohereza telefone yesitayemo whatsapp ndirimo yesitayemo whatsapp agakomerezaho cyangwa hari n'uburyo abantu bahakinga ama nimero byose birashoboka
umuryo umwe cyangwa se ubundi ariko gye yarayinyeretse nabibonye. Mhm. None se gitarama avuga wari ugiye kumujyana ngo musambane. Sha wano wundi ntabwo ari korode ya muhanga. Aha washinze imizi ngo ufite ngutuntu tw'uturoyi ngo ujyamo ngo kwihugika kabisa. Sha rwose igitarama ni uhazi buri ajya ryamanyeho nabagabo igitarama buri araza amahoteli igitarama ashobora kuba yazo ushobora gusanga ari n'umugabo afite igitarama utamenya. Yenda baryamanagayo hanyuma gahita rota inzozi zivuga ko ari korode. Eh. Eh. Korona uri gukoresha amagambo akomeye. None se jaras je sinzi uko bagura amakanzu. Sinyajya n'umugore ntiyantu ni kanzu ngo muguri kanzu ngo nzayizane. Ufite amafaranga umugore wamuhati gifuti gendwe bakantu ugura ariko ntibwira yuko utajya kugura. Ubuse mutasi wavugaga ko yari inzahare ni gute ari kwambara ikanzu y'iry'itanu akeneye ibirayi abana bakeneye kwiga n'inzi ikeneye kwishyurwa yari inzahare icyo gihe. Ahubwo akivuga ngo washatse kumugurira ikanzu y'iry'itanu navuze nti abakozi b'Imana mugira amafaranga ikanzu y'iry'itanu. Zikeneye twishyura inzu twebwe ku mazu dukodesha. N'umugore wabyumva umugore wari wese wabyumva cyangwa se umugore w'umupastor kazi wabyumva akoro wari wakigigiye wari wasabye umva nkubwire Gerasi bombo utanye ngo iminota irenga 10 15 ubwo urumva ubwo iminota 5 wayigura 1050 iminota 5 50 umunyunguto wa bombo umunyunguto n'umunyunguto. Ese bombo ya shokora iryo nka bombo yindi yamata jarasi nta santima gye nagiriye mutesi nk'umuntu wajya mu rukundo nawe nagize mutesi namufashe nk'umuntu nibonamo nk'umuntu twabanye kuva mu mwaka w'2003 tuziranye. Mutesi turaziranye reka mbwira abantu ngo mutesi turaziranye nibarekeraho abivanga muri korode na mutesi nibarekeraho kuko nujya kurigira neza TV hari ikiganiro twagiranye na mutesi niba kikiriho batagikuyeho simbizi. Yavuze ngo hari abantu babazi ngo tuvugana ngo batureke twe turaziranye mushiki na musaza. Ibyo byose rero navuga ngo abivanga kwa korode na mutesi nibarekera gye nibyo uzi mutesi na mutesi arazi. Ndumva aricyo gisubizo gira amafaranga. Ok, ntabwo ndi bugutinze cyane kuko ngo uhamagaye bwijeho ariko icyo nshaka kukubaza gisa nk'aho nasorezaho hari ibyo agushinja avuga ati korode yamaze abantu besikoroka yigira umuntu umwesuku amini w'umumaneko korode ibyo bintu biba bivuga cyane ko hari ukuntu ukunze kugaragaza ko hari uburyo bwihariye ukoranamo n'inzego sha ntarwe urwego nkorera serumpemba rwaba ari uruhe nta rwego mvugira nta rwego nkorera cyangwa se urwego nakora cyaba ari igihugu cy'u Rwanda. Igihugu cy'u Rwanda cyo navuga numvise uvuga nabi u Rwanda wo twajya mu mizi tukagereka ariko noneho uno wavuga nk'umunyarwanda uwo ari wese kuko buri nyarwanda wese ni ijisho rya mugenzi we. Rero ikindi none se navugiye u Rwanda ngo nuvuge neza nzavugire FDL cyangwa nzavugire Nahimbwa. Oya witukana witukana padiri na uwo bita ngo none se na hari umugabo umuntu wari padiri se yarangiza akaza na sababu. Oya ibyo ngibyo bibitindaho wenda numvise ubita bibaza mu minsi ishize muri ya workshop twagize wabibajije uti umuntu tutse perezida sinemerewe kumusubiza uko yatutkanye. Anyway none gera kwibarizaga ku byawe na Mutesi urukundo rwawe na Mutesi ukuntu washatse ko muryamana akanga nibyo naho nashaka gutinda umuryango wawe wakiriye ute umuryango wawe umugore wawe yakiriye ute kuba ari amajwi Mutesi yashyize hanze umugore wawe yakiriye ate umugore wanjye yakiriye nabi ibyo Mutesi yatangaje. Yabonye ko Mutesi yafushe kubera ko akagifite uwo bakundana. Mu yandi magambo yagaragaje ko Mutesi ashaka kunyisubiza. Unyuzamo ugatebya umugore ntabwo yakugurukanye ati burya wajya gufuga Mutesi waramwatse turu burya rero nta nubwo kanabura nunakire ntabwo yambereza. Ushobora kukuyakuye ugashimashima ugashimashima ariko buya ntiyanambereza jaransi ntukire
mutase ubwo yashatse kunsengera hanyuma bareka Gabriel aruhagararaho ariko nibwira yuko na ubwe ryarasi nk'umuntu ufite umuntu ufite umutima nibwira ko iki gihe atari cyo gihe yagombaga kugira ngo ajye muri social media ngo ararekura amajwi aratuma abagenti biwe bakamaradabo kubera yuko uyu munsi nibwo barimo barashyingura ubu tuvugana ngira ngo barimo barashyingura muri Arizona navuganaga uyu n'abantu bampamagaye bambwira ko bagiye kujya gutabara ko bamwe bati twageze muri Arizona tuvuye Washington abandi bati tuvuye Texas abandi bati tuvuye urumva rero Mutesi iki si igihe cyo kujya muri social media ngo agaragaze ko umuntu mwabanye umuntu mwakundanye mwagiranye ibihe byiza niyo mwaba mutakiri kumwe yatabarutse mutakiri kumwe ariko ugomba gutekereza ngo ariko uyu muntu ndamuzirikana yego ukamuha agaciro akamukwiriye utagiye guhangana utagiye gutukana ubona niyo Mutesi niba uzamara rwasohora nyuma y'ibyumweru bibiri cyangwa ukwezi aho ati mureke mbabwire urabyumva neza So, nukuvuga ngo nawe rero uri mu bemeza ko Mutesi yagiye muri media kugira ngo abone amafaranga cyangwa indonke cyangwa mu buryo bw'inyungu tu none se ubwo mvuge navuga ngo iki cyacu navuga none se mvuge njye uyo nkoze ikiganiro twavuga ko ari Mutesi washutse Sabe akamuyobya cyangwa wenda bari babiziranyeho ntabwo navuga ngo bari babiziranyeho kuko uriya Sabe ni umutabazi ukunda gutabara abantu kandi ufite ikibazo wese nibwira ko uri umunyamakuru umuntu akaguhamagara ati mfite ikibazo iki n'iki ushinzwe ubuvugizi wamuvuganira wiruhona bigize nka Sabe yari yumvise ko Mutesi yagize ibyago by'umukunzi we urumva yagomba kujya kumuhoza amarira amubwiye ati Sabe wari umukunzi wanjye umugabo wanjye yapfuye ndapfakaye so ubwumva rero ijambo Saba ryumvise ntabwo yari kubura kugenda gutanga icyo kiganiro cyane kuba muhamagaye situ urumva rero ntabwo yari kubyanga Saba rero nk'umunyamwuga yakoze umurimo we nk'umunyamwuga niwumva neza ageze hagati araho Mutesi yeretse Saba mesaje mu Saba ngo reba na mesaje twandikiranye Saba ariko ndabona mesaje ariko simbora izina ryo wabyanditse aho rero uhite wumva muri tekinike ya nimero Kuki wafashe risque yo gushyira hanze ibi bintu byose niba utarasabye Mutesi ko muryama nakabyanga none se icyo cyaba ari ikiguzi koko ariko bwana Jarast umukobwa wateretse utarashaka umukobwa wateretse utarashaka hanyuma akakwangira uyu munsi wa none wamuhemukira kuko wamuteretse akakwangira ntarwo mwibuka ntabwo mwibuka ntabwo ryari igeno ry'imana igeno ry'imana ni uwakwemeye ni uwo muba muri kumwe uwo wakwemeye niwe ryari igeno ry'imana ni iki imana yaguhaye rero ntabwo wajya kuvuga ngo umuntu ngo mwarabanye ngo kera ngo hara none se nyuma y'icyo gihe nta byiza korode yakoreye Mutesi nta byiza korode yavuze Mutesi muri social media birahari byinshi namuhagazeho wamuhagararagaho ngo ushaka ituru ituru si ituru iyo turazanye abandi njye ntayo nshaka ntayo nigeze nshaka waravuze ko piyesi yawe ari Mutesi pe ngo piyesi yawe yari Mutesi oya ntabwo piyesi yanjye Mutesi twajyanye Kameruni Mutesi twuriranye indege tugenda mu ndege imwe hari aho nari kumubariza ibintu nk'ibyo ubona niyo avuga ati Kameruni warasabye hanyuma ndakwima niyo mpamvu urumva buriya hari ibimenyetso umuntu atanga bikanagaragara ubu si igitaramo koko igitaramo igitangaza Jara sante kandi iryazi umugore ategereje. Fumba tu mugore. Dore wayuriye kuri Mutesi. Ndavuga Kaya. Kaya se. Aha. Mutesi. Mutesi namwifuriza imana izamushumbusha izamuhoye undi mugabo ubukunda cyayi mutoya ariko kandi nk'umuntu w'umugore akwiye kugaragara akwiye uri muri social media utegereza kuzagira ubuse niba hari umuntu mushya waje uyu munsi wajyaga abona Mutesi ataramusobanukiwe akaba yumvise Mutesi w'uyu munsi urumva ntabwo arimo ariha agaciro arimo aragenda yiha abantu b'abana bagize gute bacumwa ni mu Kinyarwanda ngo utagira icyo ahomba ahombya abandi rero Mutesi uzi icyo ahomba ntakwiye kwiteza abajya abana batagira icyo bahomba yego murakoze cyane so pasiteri we kabantu bagushinja kutagira urusengero
bazaronyu bakira. Mm. Abayoboke bawe babarizwa he? Umva. Mm. Urusengero Paulo se bazanyereke Paulo rwa rafite. Mm. Dewe urusengero rwahari ahubwo ni abashaka abarukeneye bazapanga bambwira bati pastor turashaka kuza gusenga gusengera ahusengera. Yego. Hanyuma abandi bakeneye ni bamwe ari inkunga nzamura urusengero rujyanye n'igihe n'icyerekezo cy'ikibuga cy'indege. Tubanza dufite ubutaka burinde hano ku kibuga cy'indege. Ayo ni hamwe isaro ngo yaguhaye. Oya. Abari isaro ngo rwose. Eh, okay. So pastor reka nkureke rero nange ndabona amasaha akuze. Ndimo ndumva kibondo akeneshesha kibondo niba adakeneye gahunda. Kimwe muri ibyo. Imani kumwe n'umugisha Gerasi n'abakunzi ba Gerasi TV kandi suje karegeya Omari Pano abantu bajye kwa Omari Pano bamusuhuze ndamukumbuye cyane n'inshuti yanjye. Asante sana. Urakoze cyane inshuti yanjye Gerasi.